に。Garang Jofu. Allô, Mam Jean. Debi, sobi mes habits. Eh, tu me zènes. Ok, nizere kurgo ora chunzeneza na chivazi vinjo sala mahor. Eh, murugo, murugo troka, wisa na probleme, Mam Jean. Eh, namwe murao. Eh, eh, sasa Mam Jean, mbuza za diari. Na jirango nina mugira kwa tujie kuza, tujie kugaruka murugo. Eh, muraji. Eh, eh, Mabuja, mbukeze? Ah, Mabuja, karibu sana mamangu, karibu sana, karibu kunyumba. Lerichi, nagusawaga nukugomba kuitegura nini. Ugateka neza, ibintu bimeze neza, nyine, unasanga meze neza, umuga wanjada sanga meze nabi, ubariri. Eh, kwa kundi nyinu jubijenza, eh? Eh, bimwe byanyu. Uteke inyama zimeze neza mbabarire pe urabizi ko umugabo wanjye akunda inyama. Eh. Ndabikora kabisa. Kamite ngira vavu. Sawa mu minota mikeya turaba tuhageze. Sawa ngagenda uhahe ndaje ndebe ukuntu bigenda. Nkoreza amafaranga nyine ujye guhaha. Eh murakoze. Sawa turasubiye. Chantal. Chantal, eh? Eh bien, Chantal, quoi, tu es douche? Je suis en train de me doucher. Eh? Eh? Je suis en train de me doucher. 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 Je suis en train Eh, ma vous allez m'ongui, manaoui, compata. Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Je ne sais
Ariko urutemi reba amakosa yose ngiraga ngaho ngabwira bose mbabarira kuba njiriza agingo mbabarira kuba njira umunyu mwinji mu bityo mbabarira kuba undumanga atinda ko babarire kubuzana n'abashyitsi abaye bashyitsi se kugira ngo amagambo ngeze kuzana wa mungu wano se ariko ndagwa bona abandi bashyitsi batarabagaho ah ah bumva mbese ko ndagira ngo umva nanjye ndagwa nasaba imbabazi njye rutemi singubwiza ukuri buriya no kwishyura uzi ukundi narindeye mwarimu yamvuka mishaga akangubita inyo igatutuka igatutuka njye rufonzi nangaga ukanga genda ndanavuze ngo mbabarira nabagikize rero niba gusaba imbabazi byanze ikindi kintu gishoboka ni ukumuzinga muzinge birangire n'ubundi twizamukire nzinga umundu muzinge nyine ndabe w
nkubwira ikongera ngo umuntu w'umugabo uri uranyitege ndeba neza urabona ndo umugore naga nibyo nshatse kuvuga ariko burenda keneye umuntu w'umugabo umwitaho agakora mariage dogwa nyina keneye umugabo mushyira amagufi none akeneye gukunda nejo nejo none si uvuga ngo amago nge intambwe ya mbere nari narayiteye mama yaramuzi abavandimwe banje bari bamuzi inshuti zari zimuzi nkanswe noneho ibyo uvuga none si urare baburaga iki nge nta nubwo ndi na maskine ariko okay ntabwo nge mbivuze ariko none nawe bivuze sorry tubwizanye ukuri wumvaga nka brand ufite nka projet ya ryari yo kumushyira mu rugo yero ikintu cy'amere kimwe igomba kumenya Linda ntabwo umuntu abyuka avuge ngo nzakora mariage ariko Brenda menye ko no mu rugo yarahageze hari hasigaye ikise kuma umutima we nkawutsindira nkamushyira amago mana ibyo ngibyo nta mwanya yarafite Brenda akeneye umugabo umushyira mu rugo ejo cyangwa ejo bundi na wowe ni mu nzagiye na ubwa urushaka kwiyubaka ibyo se ni bikimana uzirinda aho kugira ngo nsesereze nabirenze mana narazabyeri twinywere na ubundi we wantera icyaka kandi wagumya no kunsogota mu mutima kandi oya mana mba nkubwiza ukuri ariko urabizi ko ntaguhereza ahubwo gurizo byere tuzimanuze akagahinda ubunepe ubwo nari ukuri kwimana twinywere byere tujye muri ibi wa mugani ibi wa kumva nta naho byatugeze azana byere zana byere twinywere zana byere twinywere utanzamurira isukari kabisa eh wayipandisha we nakubona Brenda mva mana wanzaniye udupeti imitsingi se agakazi dushyushye n'udukonje uvange eh samez sari ko nayo no nakomeje kunumbura ikazi sana ubu se nyine turi buyumwe duhaguruke tugende habari mutunga hese aka kazi aka kamwe wanereka ngugire cyaka tuzanye reka nanakatirane nawe grand sister ni dad umuntu wanyweshaga amaji ako gene nina nanabibonye ma nta muntu umusani nkawe washokana n'umuntu umeze kuri iyi ufaye na samane narwaye dai gripe se ko zate mu nka mese narwaye gripe cyane ako se mama yidi nanubu ngubu ntago ushobora kubyumva muri wowe ntago ushobora kwibwiriza ngo ukira gatambaro mu mutwe nk'ubu hagize umuntu uza winjaka kubona mu mutwe koko ubwo uratangi mpese hano si wanjye erega kuba ari mu rugo rwawe ntago usoneye kutubahiriza amategeko y'Imana ugomba kumenya ko wa musilamu kazi ukajya wambara gatambaro mu mutwe oya rwose oya ngomba kwisanzura mu rugo rwanjye nk'aba free ubisaje gukora iki Nina meze nkwapfushije. Yego muko. Uje gukora iki mu rugo rwanjye? Urashizwe uragarutse. Asi rufunsi nta no gusuhuza abantu. Mwiriwe. Twiriwe se ntutureba nta usanze turiho. Kugasa. Ubundi se uje gukora iki hano? Ako mama yidura cagira umushiha. Mushatse undi. Kogasa hagashya soka mu rugo rwanjye soka paidi wari ubiswe ari fonse nari buze hano ntiwabimbwira ese ubundi wowe n'umugabo wanjye murimo murapanga ibiki ku buryo ugeze aho umuhamagara ariko ubundi usibye kurungekera amafuti gatanahari njewe n'umugabo wawe urabona njewe napanga iki nawe urabona njewe namwemera ibintu byo kumbeshera ngo yango twari tubiziranye ngaho duteretanaga ako uzi ko usuzuguruka kabya ko ntabwo wakitaza umugabo wanjye urabyo usanga ukungu gusa umugabo wanjye yakwemera ko nanjye ndabwo namwemera hehe ngabo urusi umugabo wanjye yakwemera umugabo wanjye yakwemera nuko nguko ariko nje wende unyumve nabi ndagombuze ngo umugabo wawe ni fake utaza kunyumva nabi narinjatse kuvuga ngo ndago nakwemera umugabo wirirwa agagenda ngaho igisenyi ngaho hehe umugabo ugiraga akaguru karekare njewe narinjatse kuvuga yuko mbaga nikundira umugabo wicaraga hamwe utagira akaguru umugabo wanjye satagiye igisenyi ngo ajye mu ruhengeri ubundi umva yaguhembi nibyo nyine kogasa se me bibyanye n'ugora mutongana buri munsi papa yide
wambaye ku matanganywa ko mfite inyota izuba ryaririmbitanye ahandi hose naje ndi gucari hari izuba n'ivumbi ngo kabiri kanga usangira n'umugabo wanjye narinzi ko uko yagashigaje ndago ndi ko nari gusoma aho papayi tubyihorera gira uyu mukozi wawe amese telefone yanjye mu maguru mashya bwira Rufonsina amese telefone yanjye telefone cyayifite mese cyo cyo papa telefone telefone nyine nsenda kumwayimba Mereza telefone yanjye mfatanyije nawe telefone. Yimuhera Rufonsina. He? Nje se nakugure telefone. Nese mugiye kwisa. Mereza telefone yanjye. Papa ide wangara hano ngo nyake telefone. Izo telefone yanjye washyanuwe. Mereza se gira vuba. Bose nyimuye. Mereza telefone yanjye. Yimuhera. Nyimuye. Ako se abantu barisubiza. Ndavuze ko mereza telefone yanjye winsaza ndirwariye na soni mereza segira. Ako ubundi papa yite ki akaboko kiburyo gatanza ki bumuso katabimenyaga wagiye kubimubwirira iki kwa telefone. So mugabo wanjye. Mereza segira papa. Na ni soni. Nundi munsi. Gasopo ku bintu byanjye narakwiyemye so ubwa mbere kandi mwiyamye. Ikintu cyanyu uyu kirebera kuri. Uyu kireba nkureba shitani. Kwasa ugikanye ajya he ujya he soka mu rugo rwanje ako se wowe mureke ariko se uyu mukozi wundi yinjira abana gute ntabizi mugikanye cyanze se haguruka cyanje cha papa yiti ako papa nukusuzugura ni nta so nibigeza uzana Rufonsina mu rugo rwanje ntabizi Rufonsina nsabye imbabazi nazimuhaye. Ni gute sakusembaze nge ntabimbwire. Kabyabwire kisa kugira icyo rero. Sinjye muhemba sinjye umukoresha. Wori nyiri urugo. Twavanze umutungo 50 kuri 50. 50 kuri 50. Twavanze umutungo. Twavanze umutungo inzu yawe iri mu cyaro uri kunyumva neza. Narakubwiye ngo tujye kwa mucyaro urabyanga ushegera kwa muvuga. Wanese ni hehe? Ni twuri Kigali. Wanese se duhuriye hehe? Tuza rero. Mbabarira. Nawe iriya nzu yo mu cyaro uzanye ibyo gushaka umuntu. Ajya yishyura hanyuma amafaranga uyazane twishyuremo hano. Nago ngende no nzu ni yanjye. Ntago ushaka kumva imbere. Uri kunyirukana se mu rugo rwanjye. Iyi nzu ni yawe ntago inzu tuyikodesha. Imbere. Kuba tuyikodesha se bikuraho ko uri umugabo mu rugo nka umugore. Mama yibye ntuntesha umutwe. Ndakubwiye ngo mvimbe. Ni wowe ushaka ngutesha umutwe. Ino nzu ni yanjye nta nahunge. Se kandi nibiki Yabiso Ngwino hano Toujours présent mabije Ibi nibiki Ntabwo njya kugenda nakubuje ibintu by'abakobwa Mabije Ntabwo nakubuje kuzana abagore muri ino nzu Ntabonazanye kabisa Hakya Mungu Nase nimba tarabazanye irakariso ni yande Eh mabije Eh? Iya kariso mabije? Eh, susi ko cyagiye wasigaye amafaranga ngiye kugura imyenda ku isoko. Ni kariso. Ah, mabije, iyi kariso ni yango. Eh. Ingini yaje kabisa. Eh, mabije. Iyi ni yange yaje. Nzambara kariso z'abagore. Nane gusa ko namwe agacupa mabije, susi cyagiye nagiye ku isoko ko gushaka imyenda. Haki ya Mungu kabisa. Yenzanira amazi nikarabe. Nako va mu nzira, va mu nzanya kwizana. Asansara mabija. Asansara kabisa. Uma mia ni fezeresha. Fezeresha. Kalisto. Kudushi. Alo. Chidi. Pita. Si c'est que je suis obligé de doucher chez lui, voilà, je suis comme
uziko wamashisha makosa mavusha wamashara je dis makosi umwana mubi umva bese ndaguhamagara kwanze bisaraje umuturanyi do hirya gato yenzu ntuyemo nyine hari umuturanyi voilà. Non, non, Sinji Hamagara Fonsina Wanji Umuturanyi Abaya Umuturanyi.